Reka ngo ikaze ndetse nanakwifurize kugubwa neza ukomeje kugenda ukurikira inkuru n'ibiganiro tugera tugutegura ubashe ko wakanda subscribe nawe utarayikanda ngushishikariza kwikanda kugira ukomeze kugenda ibana natwe mu muryango mugari w'amakuru tugera tugutegurira. Wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'uburasirazuba bwa Afrika, Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bitandukanye, nkwifurize kugubwa neza nkubwira ngo Imana n'imigisha bikomeze kwibana namwe mirimo itandukanye ugenda ukora. Nibyo koko intambara y'igihugu cya Ukraine ikomeje kuba intambara karaha butaka ndetse ikabikomeje kugenda ihindura isura mu buryo budasanzwe ndetse ikaba ari intambara karundura ku bihugu byombi. Ubu ngubu Ukraine niyo nkuko nakomeje kugenda mbibabwira ifite ibibazo bikomeye cyane. Vladimir Perezida wa Repubulika ya Ukraine Zelensky akomeje kugenda yibaza uburyo intambara izahoshwa miri hagati ye n'igihugu cy'u Burusiya ndetse ikaba ari intambara ikomeje kuba intambara ya kandare kuri we. Nuko Putin rero we akomeje kugenda yavuga ndetse anigereranya n'umugabo ukomeye cyane bamwita Peter the Grand, akaba rero ari umugabo wabayeho mu kinyejana cya 18. Vladimir Putin bizwi ko akunze ndetse anamukunda kubi, ibingibi rero bikaba byaje gutuma avuga yuko ameze nka we. Ni amagambo rero yaje kugenda avugwa na perezida w'igihugu cy'u Rusa Vladimir Putin ndetse akaba ari amagambo akomeye cyane. Reka nongera nsuhuza abantu muri mu gihugu cy'u Burundi ndetse nsuhuze n'abadiaspora aho muri mu bice bigiye bitandukanye, mbifurize kugubwa neza twebwe icyo tugusaba no gukanda subscribe uri kuri iyo buto y'umutuku ugakora kukazogera ubundi notification cyangwa se amamenyesha yacu bikagenda nabyo bikugereraho igihe. Reka rero nkwinjize muri aya makuru nk'uko nabemere ko tuba tugiye kuyarambura ndetse ni page y'amakuru abagiye atandukanye, akaba ari amakuru abarimo aragenda avugwa mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'uburasirazuba bwa Afrika, Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bitandukanye. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bituma abantu bagenda bavuga byinshi kuri Vladimir Putin. Putin yigeranyije rero na Pierre Legrand umutisala ndetse rurangiza nda cyangwa se rurangiranwa w'u Burusiya ndetse ku kinyejana cye cya 18. Perezida Vladimir Putin rero w'u Burusiya yigeranyije n'umustari ndetse yabaye rurangiranwa bamwita Pierre Legrand ndetse cyangwa se Peter the Great, akaba ari umugabo rero waje kugenda amenyekana bisanzwe ndetse bizwi ko Vladimir Putin amukunda kubi. Ibi ngibi bikaba byaragiye rero ubigaragarira buri muntu wese. Vladimir Putin rero yari asanzwe n'ubundi akunda cyane Pierre Legrand cyangwa se Peter the Great, ariko ubu nawe asa n'uwibona ko nawe ari nka we rwose mu buryo bugiye butandukanya. Aya magambo akaba akomeje kugenda avugwa na perezida w'igihugu cy'u Burusiya. Yigeranyije rero ku mugaragaro n'uyu mutisara ndetse w'umurusiya, aho agereranya igitero kuri Ukraine n'intambara ya Pierre Legrand zo muri Korea ndetse zo kwiyagurira uturere ndetse haciye rero ibinyejana byaba bitatu ndetse n'ibinyejana bitatu binyuzo, kuko uyu mugabo yaje kuba abikora mu kinyejana cya 18. Ibi ngibi bikaba bikomeje kugenda bivugwa na Vladimir Putin kandi uyu munsi turi mu kinyejana cya 21 ndetse akaba yaboneye hono ndetse no ko yavuga ati nge nange uyo ndebye ino ntambara turimo kurwanamo nk'abarusiya mu gihugu cya Ukraine imeze nk'iyo umugabo yaje kugenda akora mu buryo bugiye butandukanye. Ndetse intumbero rero za Vladimir Putin zisa no kubaka ingoma y'ubwami, zisa no kubaka rero ingoma y'ubwami rero zateje umutima uhagaze Ukraine zongera ziteza uburakari ibihugu by'ibibanyi ndetse harimo Estonia ivuga ko amagambo yiwe adashobora rero kwihanganirwa na gatoya. Umukuru w'igihugu rero cy'u Burusiya yavuze aya magambo igihe yarimo arabona n'urwandiko cyangwa se yararimo aragenda abona no kwaguka k'ubuhinzi cyangwa n'abanyentrepreneur mu gihugu cye. Ibi rero bikaba byatumye agenda avuga amagambo agiye atandukanye, gusa aya magambo akaba akomeje kugenda agaragaza ko Vladimir Putin ngo arimo aravuga amagambo akomeye nk'uko Estonia nayo ikomeje kugenda ibivuga. Mbere yuko rero ajya avuga aya magambo, yavuze yuko amagambo we yaje kuvuga Vladimir Putin yavuze ko igihugu cy'u Burusiya ashaka kucyubaka nk'ubwami ndetse akakigira igihugu cyagutse mu buryo bukomeye cyane. Ni amagambo rero yaje kugenda avugwa n'umuperezida bita Vladimir Putin, ni nyuma yuko ashoye intambara idasanzwe we yise ibikorwa bya gisirikare mu gihugu cya Ukraine
intambara ikabikomeje kugenda rero ikomesha isi yose ku buryo bukomeye cyane ndetse bikabikomeje kugenda ibi bintu ubidasanzwe cyane ku buryo bukomeye. Vladimir Putin rero agukenda afata ibice bigiye bitandukanye muri Ukraine birimo biragaragaza nkuko yawe nawe yajya byivugira yuko ashaka kuba rero yakagura igihugu cy'u Rusiya nkuko mugenzi we nyuma y'ibinyejana abikoza mwita Pierre de Grand akaba cyangwa se ukavuga Peter de Grits yaraguye bikomeye cyane. Vladimir Putin akaba yabishyize ku mugaragaro akaba yaje kuvuga ati nangiye umugabo ndabona amaraso yanjye ari nkaye, akaba ari amagambo akomeye cyane yaje kuvugwa n'uyu munyapolitike perezida w'igihugu cy'u Rusiya ndetse nkuko mubizi ibihugu bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bimufatira imyanzuro idasanzwe ikaba ari imyanzuro bikomeje kugenda bifatira umugabo bita Vladimir Putin harimo Amerika cyangwa se ibihugu byose biri muri NATO. Putin rero bikaba byarakomeje kugenda abivuga yuko uyu mugabo iyi ntambara aje kuba yashora mu gihugu cya Ukraine ari kwikubira cyangwa se kwikurira itaka rya Ukraine, akaba ari nayo mpamvu rero Putin yaje kugira ati rero ibi ngibi bigomba kubaho kandi bigomba gukorwa, akaba ari amagambo uyu mugabo yaje kuvuga akomeye cyane mu buryo yigeranyagamo n'umugabo bita Pierre Grand cyangwa se Peter de Grits waje naye kuba yakora intambara mu bihugu bigiye bitandukanye n'inyuma y'ibinyejana bitatu mu kinyejana cya 18 uyu mugabo yaje kugenda yagura Uburusiya ku buryo bukomeye cyane. Vladimir Putin nawe akavuga ati rero mu gihe uyu nguyu yabikoze nanjye ngomba kubikora iki gihugu tukakigira ubwami, aya magambo akaba yakomeje kugenda rya mu mutwe rero abayobozi bagiye batandukanye nk'ibihugu nka za Estonia bakavuga ko amagambo yaje kuvugwa na Vladimir Putin atari amagambo yo kwihanganirwa ari amagambo yo kwishongora bikomeye cyane ndetse akaba yateje uburakari mu bihugu bigiye bitandukanye. Icyo mugomba kumenya nuko Ukraine ubu ngubu intumbero ifite ndetse iri hasi cyane ku buryo bukomeye itaka ryayo rikomeje kugenda ryigarurirwa uburasirazuba bwayo rero bitasubirwa ubu ngubu. Na watinya kukubwira yuko rero ubu ngubu igihugu cy'u Burusiya gikomeje kugenda kibukontora mu buryo bukomeye cyane kuko Vladimir Putin atukomeje no kugenda yagaragaza yuko afitiye impuhwe n'urukundo abaturage b'iki gihugu, akaba yamaze no kugenda bahereza ibyo kurya bigiye bitandukanye. Iyi ntambara rero ikomeje kugenda ihindura isura ndetse ku buryo budasanzwe nkuko Zelensky we yaje kuvuga ati mu gihe ibindi bihugu bitari bumfashe ibintu birambanda ibibazo ndetse biraba ibintu bikomeye cyane ku baturage bacu, ibintu bikaba bikomeje kugenda bihindura isura mu buryo budasanzwe, akaba amagambo akomeye cyane yaje kugenda avugwa n'umukuru w'igihugu cya Ukraine bamwita Volodymyr Zelensky, akaba akomeje kwibaza ati se mu gihe Amerika yo yacika intege zo kuba yamba intwaro tuzabigenza dute? Amerika yo rero ikaba yamaze kuba yamubwira iti ntago wegeze wubahiriza ibyo twavuganye, ati rero natwe ubufasha twoherezaga mu gihugu cya Ukraine tugomba kubahagarika ukirwanaho ubwo Burusiya bwagutsinda bukagutsinda, gusa Amerika nta wamenya impamvu yakoze ibyo ngibyo. Putin nawe nta kintu yigeze abivugaho, gusa we yamaze kugaragara ko ari igihangange cyangwa se ari icyogere hano ku isi hose nkuko arimo aragenda abyivugira ko ashaka gukora igihugu cy'u Burusiya akakikora empire akakigira ubwami kikareka kwitwa Repubulika ndetse kikaba empire, akaba ari amagambo akomeye cyane yavuzwe na Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'u Burusiya. Reka mwifurize kugubwa neza nkusuhuze ndetse nkubwire ngo Uwiteka Imana imigisha bikomeze kwibana nawe mu mirimo itandukanye ugenda ukora.